Ukore rumejisha. Siwa bonye ndore kwamo. Tebere no izina jima. Umeze nkakana ko mucyaru kabonye imodoka uwo munyama. Sanga kari kwireba muri tudro televizuari bukira bugaye. Muri tudro anyi. Muri cyakindi birebaga amabana. Kavuge neza ikarotoro nki. Nzakomeza wiringire kubwineza n'imbabazi zawe. Haleluya mwizina rye mutima wanjye riri. Chita, chita we kwiheba. Ibi ni Musa. Dore igikomba gikoze dore ukuntu gihinda. Ibiganiro akora ni iby'isana mitima gusa. Kuki mutareba Shene ya Rocky ki mo mo. Burya rero yego. Impamba itakugeza Kigali wirira ku Ruyenzi. Yego yego yego. Giti. Amafaranga atakubaka inzu. Uyubakisha umubiri cyane. Ni ngombwa. Ni muri Step Town Supermarket ku Ruyenzi. Siho bibera se. Nkunze mana. Warankunze. Umurebe inyuma yitwa Nsabi arimo aribaza se. Nkunze mana sabenguyu. Ongera rimbe twumve Juni. Warankunze mana. Warankunze mana. Warakoze mana, warakoze. Nawe tamaga korasi. Ako gakorasi. Na akabantu badasigaranye ni note y'igihugu. Na akabantu badasiramu yaho. Kugira ngo tagaragaramo katugire gutya. 1M. Mujye kuri Rocky Kimomo. Presented to Isimbi TV for passing 1 million subscribers YouTube. Dore umuntu ukurikiyeho mukuzuza 1M jya yee mwinteza sabye. Ibiganiro akora ni iby'isana mitima gusa. Kuki mutareba Shene ya Rocky ki mo mo. Bari kukuneza Rocky Entertainment ngo ufite miliyoni mani bakunkure hejo. Dore umusobanuro udakorera kuri YouTube nguyu. Nani njye gufungura channel ifite umusubscriber umwe. Ufungurira bubura n'uyu mwana channel mani hazaza. Ndango ncagahigo. Njye gufungura channel ifite umusabu umwe. Ahasigaye mpere hundebe koko abantu bakora subscribe. Nani zazanganye ndirimba. Nimo uvuga ngo nahereye kwigufuka none dore mfite cyose. Iki kigabo ni igiteka mutwe. Dore inzu niro kiwa yubatse do. Yitirirwa sa. Yitirirwa. Ni nawe nyiri ya channel mujya mwumva. Nanjye njye mvuga ngo iri channel ariko nagisa. Warankunze mana. Petit. Yego yego yego. Yego yego yego. Ubu iki ino ino award. Byanze bikunze iyo ntaza kujya gutangaho ibiganiro ku Isimbi TV. Hari umusubscriber umwe. Oya. Nubwo ari umusubscriber. Hari umusubscriber umwe. Ari kuba ari uruhare rwanye ndabeshye. Ibaza ko aba umusubscribers kandi ari umwe. Navaneho abe abajyana. Turi. Sabe we ngaba yumva 900 ari bibaje bakurikira. Twagiye. Muretike guca mu rugo. Waje hari umwe. Abandi bose aza kurikiye bo. Kuri icano. Uretse imeta namba n'iki kintu na yindi zaba iri mu kino gipango. Dore indi meta ariko ziko. Iyi nayo ni zahabu. Tumuva mu byama meta. Tuje. Gakwira bwaki. Turi. Kwisa 10:55. Isa 10 zimaze kurenga 55 turi mu karere ka Kamonyi. Ngakomeye inzobere. Mu burinzobere kandi njewe nabo zobere. Isakumi. Papi. Hano turi ndahero ari kumwe na Nsabi. Hano iyi ni award yujuje miliyoni ya zahabu yahawe Isimbi. Ariko Nsabi afite ikibazo. Ihagaze arahinjika. Kugira ngo Julie agitagaragaremo. Ako papa bubuna warakoze. Warakoze Umusubscriber umusubscribe ariko Johnny
For passing one million subscribers. Thank you. We go to your chick. Nagari number, your chick. Yes, way. Something was it? You were a jam. Urajamus indeed. Zahabiri moons we are. Wait. Nagisi of Kamuchi. Eh, Narangism. Jetu are saying a chan. No, Moonzira, Ujura, Hindrinzira, when you're a gamma. He's an in. What does the menu here do? Nibintu bidasanzwe kwakira miliyoni y'abasubscribers. Abantu bose bo kuri YouTube barabizi. Umuntu yagiye gutangira channel yiheraho. Harya yageze kuri mumvuge yageze kuri 50. Turi muri publicity y'ansabe. Turi muri publicity ya dogitansa ya dogitansabe. Yabaho bageze. Ese mwafo mu gihe nsaba ari kureba mwafunguye gacha ka gacha no mushyiraho uko bigenda. Tufunguye channel. Ndi tufungura abantu mukurikira sabe mutabare mwese muhitemo tuza natwe tujye gufungura cyane.
noneho ejo bundi mu kwezi gutaha natwe tuzadufite igikombe cya 1M umwaduko kwezi gutaha kwezi gutaha bashyiraho inkuru z'agahinda bashaka agahinda none se ntujye ubabaza ndagafite ntujye ubabaza anje nanjye ndagafite sabe ego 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 maze kwa 59,750 ni kuvuga ngo kugira ngo ugire miliyoni urabure ibihumbi oya wibara miliyoni mbo noye vuga iki reka kugira ngo uzize miliyoni reka duhere kujana kujana ndi kubura ariko ninuzuza ijana kuri cano yanjye bizaba ari nkayo birthday yanjye kandi bigiye kugera hey ndabura video zigera muri ninye cyane reka ngiye nsabe umuntu uri buturuke kuri video ndi buposting agenda kandi subscribe narangiza byandika ati mvuya ariko reka do reka dutangize challenge umuntu wese oya ndebere baba no muti urashaka iki mbabarira nsanga bari mwegere yawe ngwino uvuga yawe ngaho mute ngwino uvuga yawe ngwino hano ngwino uvuga yawe Ese mana we uziko buretse gato tugendera buretse kwihuta narebye filime ya Yesu nyireba nitonze cyane n'ubushishoze bwinshi uretse nago binabirenze birimo bagiye gufata icyemezo cyo kumumanika muzongere muyisubiremo bari kuvuga ngo va mubambe umuntu wavuze ngo niba mubambe yari inyuma kure nanubwo yarazi neza umuntu barabamba ukuntu yarazi none n'uyu ankuriye abasabu bitamusabye kugera imbere ya kamera subiriza habana basubizeho subiriza habana nanganyije nagabuye n'ubasabu reka nze nkwereke oya ni basubereka mbasabu nta muntu uri guteranya undi n'undi hano turi mu kibazo cyanjye nawe abavuye utwababonye mutazuko bazagenda mute nge nagahinda gahese kanyi muze kuba oya kadukora kurikira neza oya basire no reka mwese reka mutese agarura abantu ba kurikira neza umve agiye ko oya abantu bari kurikira neza mumbabarire mukore muntabare mukore subscribe oya bagarure basubize ko aho batwara uri kubakura mubawe se wabakuye uzana we waruja asaba ko imana inkorere igitangaza mana abantu bagiye niwe ubazi ubangarure n'amakosa ubura nsabi afite channel ndamukunda namwe muramukunda avyo bantu batatu bonye nabirebye batatu bavuye nabasubiza nabo mani mukubira inshuro zirindwi abantu batatu baba ari be oya yabasubizaho nabo nta kibazo wa mugore we nkubwiye bayi muzeyi none mbaye mukore ko sensa ko kugira ngo usubize abantu bawe ariko ntagari njye ndayabwira gowe kuri telefone ngaho basubizeho basubiyeho reba basubiye niko mute kugira ngo muyiyunge ayo rwabemera batabona mugire muri rimbe ya ndirimbo mwaririmbanye turiyunze eh muri rimbe aha ari ndirimbo eh kakarimbo kacu turakwiyamye turakwiyamye ya ndirimbo akorera uririmba ukuntu wowe uririmba neza ngaho utangira wowe ntangire nje yemva hese reka ndirimba uwaririmba gace kawe nanjye ndaririmba kanjye buri muntu afata agace buri muntu afata agace kakaboroke ngo tegere ngaho twagiye naka twagiye naka amagambo meza nsabira abanyishimira kandi abanzi banjye nabo ubahe kukumenya Imana iguhe Imana ibahe kukumenya Imana ibahe kuyimenya ibahe kuyimenya kabisa agace kavuze ko takaririmba cyane cyane abanzi ba agace kawe ko ntakuririmba ndakaririmba muhanzi mukuru agiye gusobanura ibyo ndiririmbye ndabimusabye reka twumara muhanzi mukuru ataririmbye kandi abantu murongera mu bakure kandi abantu barongera baveho murabakura cyo cyakabiri twagiye cyane byo rajyane mu kugira Imana cyane byo njya Junior aribona sabifata neza nirebe afite ibyo ari kwibona muri kayiri kanirebe muwe ngaho ririmba gace kawe nsa ririmba gace kawe ijwi ryanjye nago rimeze neza ryanjye nibyo rimeze neza
Oh, twasararanye. Aho uvuga ko ndirimba ari yande. Bavuze ngo uririmba nabe nsa. Aho uvuga ko ndirimba. Ako tsabahinyuze. Bahinyuze. Ubusi ndirimba ndaririmba, naririmba ndaho kugira ndirimba iyo ngiye. Ngaho. Kuko nayica bakanenga bakavuga ngo nsaba ibyo kuririmba ntaga bibagamo. Ngaho reka tuzoza ko kano tujye gusenga. Reka turirimbe inunzu. Ara karirimbo kavuga ngo afite n'igitaramo kuri tariki 5 z'ukwa gatanu kirizo ndasenga yego karavuga ngo azakubundikiza amoyaye kandi uzajyuhungira mu mababaye umurava we ningabo nicyuma kigukingira nzakomeza mwiringire kubw'ineza n'imbabazi zawe haleluya mwizina rye mutima wanjye ririmba Sabe cyane cyane reka twitahire. Oya. Mugende mwebwe nsigaranye na ntara. Abantu tugiye kubongera. Tugiye kongera abantu. Mbo. Ako Sabe. Niho twari tugeze. Iterambere ryanje ko ndi kubona ari gushishikaye cyane. Kirama ngo ino hano ngo ino hano. Ino hano ngo ino hano. Urusha umwana w'undi umwana abagashaka kujya ibyo by'uwo mwana. Reka twongere abantu duto tugiye. Ino hano. Harije yanyo shukasanga muhaye namafaranga ntabiri. Ni ibintu byose nukubikeka. Dose kunza yoyaye tetanga. Umva impamvu Sabe na muke. Umva impamvu Sabe na muke. Sabe na soye video ejo bundi. Arambira ngo ariko se nsa kwabuze views nambwa oya byihorere nakibaza. Ngo ya. Bazanye nka gushere. Bone nanga byumvise neza. Ngo za na cheringe. Bona se basi ngo dukore ikintu tubone views. Nambwa byihorere. Ngo shaka ikintu twakora. Aha ndavuga reka nka ta video nyiguhereza i posting. Ndangije meta nyisiba gusa. Ibyo ni ibikureba ni gahunda zawe ni nzo ibyo nje mbirimo ariko ntacu bitwaye Sabe reka twongere abantu nicyo tujye gusore bari bagomba kwiyongera cene yitwa ngwe ni do giteri nsabi comedy mutabajyana kanigire hirya tavuga ko ari nje wabatwa nta mu damu mu pasteli ushaka kwishaka kwishaka ngo damu mu pasteli koko eh mbo ni do giteri tugiye kongera abantu tugiye gushaka abasa nshaka bavaho tugiye gushaka abasa nshaka ko bavaho oya reka bagihore tuturare yego twa tugiye gukora challenge umuntu uri burebe iyi video ahari bube posted ahari hose turashaka gukora subscribe yara kwansabe yarangiza akabyandika muri commentaire nayikoze akavuga ati nyikoze kubera iyi video ngiye ndanashyiraho link ya nsabe Kyo turi muri campaign yo kugira ngo ijana ryuzure. Gira musabye miliyoni aravuga ati reka. Dushaka miliyoni yo ninzozi. Kambanziza mbanzija. 2100 kabisa. Oya ni ibintu bishoboka. Ijya kuri sihera mu rugo. Ubwo nawe aho yango yisimba kuja chebirote nabanze here mu wambere aho ne kuzajya ngo ngo. Nisubu bilete giye ni. Ya subscriber. Challenge ya basa. Impeta. Kandi ubundi tuyitangiriye aha ngaha. Oya ngo urumva ko twebwe ngo dufite impeta. Urabona. Kagaze tsaye ndi kumutera isere. Kyo turi batatu bane. Kwese. Kurikira neza. Ngaho twibwirire challenge ibintu by'impeta mu mubigarura neza abasirikare ana gukyetse kuva kare nuko nihore ngaho kwanza ndabyanzuye ni maneko uri maneko modore maneko guyo yo izumye neza aba maneko bo muje kuri do giteri nsabi comedy mukande subscribe kande subscribe nurangiza ubyandika muri commentaire uti mbikoze kubera iyi video kubera iyi video eh na link iriho nuko tsa hari kindi naco ikindi oya kandi nta kindi iyi nyine ikindi naco cyo bavuga ni igiki oya naco cyo nabwira cita nuko kitakomeza ubuko niko imana yabishatse nako byari bitunguye oya nanubwo ye kwiheba cita we kwiheba ibintu musa dore igikomba gikoze dore ukuntu gihinda oya cita we kwiheba ibintu musa kuri nosi ni byinshi musa na kanta usa na chongo kwa sanika ibintu
amakara ikaro data we eh mama pastor za We are going to be able to get the money. Simbyo kindi kintu gikomeye cyane numvaga twasoye tubabwire cya gitaramo ikimwe ririmbe reka duta oya da gitaramo cyane cya comedy reka tutangire kukibateguza cyane kandi nta gihari kirahari kirahari nararangije sinakubwo ikintu gahunda zimeze se ubu mutangire kwitegura ko umunsi nababwiye ngo tariki niyi no guhagurukira cyari mwe tugasuka imbavu zigasha nakoze cyane nakoze cyane.